Mu gihe ku mbuga nkoranyambaga no mu itangazamakuru hari hakomejwe kwibazwa ukuntu The Ben, Kevin Kade na Chriss Eazy baba barakoresheje amwe mu magambo yo mu ndirimbo ya Makanyaga Abdul batamusabye uburenganzira. Aba bahanzi rero bakaba babishyizeho umucyo kuri kino kibazo mu rwego rwo gusubiza abari bamaze iminsi bibaza iki kibazo. Aba bahanzi basohoye amashusho bari kumwe na Makanyaga Abdul ari gucuranga indirimbo yabo nshya bise Folomiana. Rero aya magambo baba barakuyemo bakayasubiramo mu ndirimbo yabo bise Folomiana, bavuga yuko ari indirimbo ya Makanyaga Abdul yise "Hashize Iminsi". Reba kano kavideo gato, ndaje tugarukane tuhita dukomeza. Ngo njya mu bavuzi ba kinyarwanda, bambwira yuko n'abandwaye ikigatura. Muze umva nkubaza, ikigatura ni iki? Kigatura ni indwara ifata ahantu Niho waririmbaga? mu mihogo, donc igafata nk'aho ari gapfura, atari gapfura, none ikakubuza kumira. Ah, gapfura ni angine. Ni angine. Noneho muze nyine. Nayo nimeze. Ngaho yihuze n'uriya murongo, njya mu bavuzi ba kinyarwanda, bambwira yuko n'abarwaye ikigatura. One, two, three, zamu. Burya bagenzi, urukundo ni indwara kandi itavuwe, yakwica n'izindi zose, uzamukunda nawe. Urukundo ni indwara kandi itavuwe, yakica nk'izindi zose. Urukundo ni indwara kandi itavuwe, yakica nk'izindi. Amahoro y'Imana rero abane namwe. Njye nk'uko bisanzwe ngewe banyita Joshua. Ndagira ngo kandi nkubwire ati niba utarakora subscribe, ndagira ngo nkushishikarize kuyikora kuko ibyiza biri imbere rwose, nawe kandi urabibona. Rero aho ngaho bari ni mu rugo rwa The Ben, bari bagiye kumusura rwose. Urabona yari Kevin Kade, akazamo bita Chriss Eazy, akazamo Makanyaga Abdul, hakazamo na The Ben bari bagiye gusura, hakazamo na Muyoboke, hakazamo n'uwo bita Junior Giti. Bari bagiye rero kumusura rwose. Urabibona yagiye abacurangira za ndirimbo nk'uko byari bisanzwe. Junior Giti, umwe mu bareberera Chriss Eazy, umwe mu baririmbye muri Folomiana, yabwiye abanyamakuru yuko ari abahanzi rwose basobanukiwe ibyo bakora, ni abahanzi rwose bafite igihagararo mu byo bakora, ndetse bafite n'ubwenge mu byo bakora, babifitemo ubumenyi. Ngo rero ntabwo bari gukora ikosa ryo kuba bakoresha amagambo ya Makanyaga Abdul batamusabye uburenganzira. Yabivuze ati: "Twe turi abahanzi tuzi uburenganzira bwa bagenzi bacu, ntabwo twari bukore indirimbo ngo isohoke twashyizemo amagambo y'abandi tutabisabye. Icyo mwamenya ni uko dukora iyi ndirimbo twiyambaje Makanyaga, kuko hari na gitari yaducurangiye." Ku rundi ruhande, ntabwo Giti rwose yigeze avuga niba hari ikiguzi bigeze baha uyu mugabo bita Makanyaga Abdul kugira ngo abemerere gukoresha amagambo ye mu ndirimbo. Ubwo rero bavuze yuko n'indirimbo igikomeje, ati: "Ibikubiye mu byo twumvikanye ni ibanga, gusa kimwe mwamenya ni uko abizi kandi nta kibazo na kimwe dufitanye, kuko rwose ubu ngubu indirimbo irakomeje." Folomiana ni indirimbo nshyashya ya Chriss Eazy na Kevin Kade na The Ben igiye kujya hanze mu minsi iri imbere. Uretse kuba mu buryo bw'amajwi yararangiye, ndetse n'ifatwa n'itunganya ry'amashusho naryo badutangarije yuko yarangiye. Muri ino minsi ubundi twe dusanzwe tugenda twumva amagambo muri ino minsi ari kugenda acicikana avuga abantu uti batwaye indirimbo y'abandi, tugenda tubyumva kuri Marina ndetse na N'uwo bita Yamano n'abandi bahanzi benshi cyane bagenda babikora ngo batwaye indirimbo y'abandi, ariko gusa abangaba batweretse yuko ari abahanzi rwose babizobereyemo rwose, bagafata umuntu rwose bakamwicaza, bakamubwira, bakamusaba imbabazi, bakamubwira ati rero ibi bintu reka dukoreshe amagambo yawe mu ndirimbo yacu kuko twumvishe ari meza, twumvishe yubaka abantu. Ubwo rero Makanyaga Abdul akaba yemeye kuba yafatanye nabo, bakaba bafatanya iyo ndirimbo ikaba yajya hanze, akaba yabemereye ikaba izasohoka vuba aha ngaha. Njye mwari muri kumwe banyita Joshua, ndagira ngo niba utarakora subscribe ndagira ngo uyikore kugira ngo ibiganiro byanjye bijye bikugeraho mbere. Njyewe ni Joshua, ndagira ngo tuze guhurira mu bindi biganiro mu kanya. Ciao ciao.